بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إشمعني كوزنيك جاء الله سبحانه وتعالى أما هرنم جيشا نبساكارك وسوزرجي إنه غنى منوزي محمد صلى الله عليه وسلم ونبي ونبسا أنجلان جيندوبي نبا مكريكي نبزا مكريكي كجزاكم موسيم هروكا دوسب الله سبحانه وتعالى يوكو يتجري موهك دوشير مريبو اللهم آمين أكدوشو وزاقتيرا إتنجي متابو كبيركو قال الشاعر كبيركو مسيزي رفزتي رحمه الله رفزتي تشبه بالكرام وإن لم تكن مثلهم فإن التشبه بالكرام فلاح مسيزي رفزتي مجيوي سانشان أبيزا agamije abasangira ndo binwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama nababa kurikiye mu byiza ngujye wisanisha n'abasangira ngendo ujye wisanisha nabeza n'abanyacyubahiro wa illam takun mithlahum hamwe no kuba utameze nkabo ujye wisanisha nabo kubera iki arangira avuga ati fa inna tashabbuha bil kirami falahu kubera ko kwisanisha nabeza n'abanyacyubahiro babandi bakurikiye idini y'Imana bakayikurikira nk'uko inwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yigishije ukubera ko kwisanisha nabo falahu ni intsinzi ni ukuvuga rero zimwe mu nzira z'intsinzi nuko umuntu yagendera ku nzira yabo nk'uko bakurikiye idini bakayikurikira batabishyizemo amarangamutima ahubwo bakayikurikira bashyize amarangamutima yabo ku ruhande bagakurikira iby'Imana subhanahu wa ta'ala yategetse bagakurikira n'ibyo inwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yabigishije kubera ko Allah mugutaka abemera no mugutaka byabinyeje na bitatu byiza intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yadutegetse gukurikira intumwa y'Imana yashyizeho kaidun yashyizeho igifungo ashyiraho n'ikintu umuntu agomba gukurikira bakurikije nkuko Allah avuga muri Qur'ani wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar wal-ladhina tabauhum bi ihsanin رضي الله عنهم ورضوا عنه الله رفقة تقول نبابا دي بابا بسلام كي كبتيرو الأولون من المهاجرين مبيم تيرا والأنصار نبابا دي باتبا إنو أيمان صلى الله عليه وسلم بكات إنو أيمان صلى الله عليه وسلم مدينة والذين اتبعوهم بإحسان نبابا دي بزابا كل تيرا بإحسان كونيزا نكفق فاشترط الله سبحانه وتعالى الاتباع بإحسان فاشترط الله سبحانه وتعالى اتباعهم بإحسان الله أشيره كونديسيو وقيده الله أشيره كونديسيو وقيده باتباعهم بإحسان أشيره كونديسيو كوبا كورتيرا كونيزا بإحسان نوكوبا كورتيرا كونيزا نوكوبا كورتيرا نزل إنو إيمان صلى الله عليه وسلم كوبيرا كوامن يرفقتي إذا إن العالم لا يقتدى bidhatihi huwa ngo mu byukuri umenye yakurikiwe iyo tuvuze ngo dufate urugero rwiza kumenye la yuktada bidhatihi huwa ntabwo akurikirwa we kubwe kubera ko ari runaka oya ahubwo yutabaa wa yuktada bihi bitibaihi muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ahubwo akurikirwa kubera ko yakurikiye intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam bisobanuke neza iyo tuvuze ngo gukurikira bamenye no gukurikira ibinyejana byiza ntabwo bakurikirwa bidhawatihi mhim ubwo kubgabo ahubwo bakurikirwa kubera ko bakurikira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ayina yumavu Allah ari kubwira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam akurikire imigenzo myiza y'intumwa zamubanjirije yaravuze ngo ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi Allah yakubwira ngo ati abo ngabo ni babandi Allah yoboye mu nzira yigororotse hanyuma Allah abwira intumwa ati fabihudahu muqtadihi ngaho kubwo umuyoboro wabo yobo kubigano bagendereho nikuvuga rero aha ngaha harimo dalili harimo gihamya igaragaza yuko umumenyi yakurikiwe ntaga kurikirwa we kubwe ahubwo akurikirwa kubera gukurikira umuyoboro w'Imana y'Imana sallallahu alayhi wa sallama no kubera gukurikira umuyoboro wabeza batubanjije baje nyuma y'Imana sallallahu alayhi wa sallam aho rero niho bigaragaza yuko ahlus sunna wal jamaa itsinda ry'abantu bari kunzira y'Imana sallallahu alayhi wa sallama intumwa y'Imana yavuze ko rizahoraho kugeza ku munsi w'imperuka yavuze ko iri tsinda rizagumaho rizahoraho kugeza ku munsi w'imperuka
inwe ahanga niyo iritsinda ritandukaniye hehe niyo ritandukaniye n'udusinda utundi dusiko kose twagiye dukora iki utundi dusiko twagiye tuyoba kubera ko two usanga dukurikira abashehe babo dukurikira abayobeje babakurikiye bo kubgabo batabakurikiye kubera ko bakurikije n'umwe ahubwo babakurikiye kugamaranga mutima yabo ubigiza sanga bakhawariji abandi bigomeka kubayobozi bakurikira imatuhum bakurikira abayobozi babo bakurikira abashehe babo fidalala mu byobe ugasanga babakurikira bo kubgabo batabakurikira batabakurikira kubera ko bakurikira intumwa ahubwo usanga bareka umuyoboro nyabo bakurikira bakurikira umuyoboro wayobye bakurikira umuyoboro wabo wayobye inzira zabo bagiye bishyiraho ni nuko nguko ubundi usiko bwose bwagiye buyoba usanga bari kinzira y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam n'abasanyendo bayo ugasanga ukurikira abo bantu kandi bagomba gukurikira inzira y'abasanyendo b'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam n'ababakurikiye kugira ngo yoboke nkuko Allah yitubwiye muri Qur'ani ndetse nuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam abitugeze muri hadithi zayo ubushize twagarukiye tukiri kuri al-usulu thalatha twagarukiye kuri aya hagarukiye kuri kaulihi kumvugo ya sheikha hagira ati warabbu huwa almabudu ngo numuremyi huwa almabudu niwe ukwiye kugaragirwa wenyine gusa allah we arabbu umuremyi wahanze birere n'isi akabishyiraho mbere yuko bitigeze bibaho uwo muremyi huwa almabudu niwe wenyine gusugaragirwa ni nawe wenyine gusukiye kugaragirwa wenyine nta kintu bubangikanije nawe bisobanuye ko kwemera ko imana yaremye igahanga ibiriho byose ikabirema ikabishyiraho ibyo byonyine ntabwo bihagije bigomba gukurikirwa no kugaragira no kwemera yuko Allah subhanahu wa ta'ala wenyine gusa niyo mana rukumbi yonyine gusa ikwiye gusengwa ikagaragirwa tukayereza ibikorwa byacu nta wundi ubanyikanye nawe kubera ko kwemera gutyo gusa ntacyo bimaze kwemera ko imana gusa yaremye hanyuma akajya gukora shirki akajya kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala agasenga ibindi bigirwa mana icyo gihe kukwemera nuko kumenya ntacyo bimumariye nkuko bakuraishi ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama Allah yahuza abwira Qur'an yahuza abwira ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama muri Qur'ani wala in sa'altahum gununa babaza yewe ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama nura mukubaje babangikanye Imana ati man khalaqa as-samawati wal ard nuba bazati ese ndi waremye birire n'isi akabihanga la yakulunna Allah bazavuga ati Allah ni wabiremye nukuvuga rero ibyo ngibyo barabyemeraga abashirikina bakuraishi nabandi babangikanya bemera neza yuko Allah subhanahu wa ta'ala ni we waremye ibintu byose akabihanga ariko kwemera ntacyo kuba kumaze nuko kumenya ntacyo biba bimaze kiretse umuntu abanje gusenga ya mana agomba kubimenya akanabishyira no mu bikorwa cyo ni kigaragaza yuko idini ya islamu ni kaulun wa amalun idini ya islamu na amagambo n'ibikorwa idini ya islamu niki ni imyemerere ni ukwemera wa kaulun ukavugisha ururimi rwawe wa amalun bil jawarihi hanyuma ugashyira mu bikorwa ukoresha ingingo z'umubiri Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye umutima ukawukoresha n'ururimi rwawe ukarukoresha n'ingingo z'umubiri ukazikoresha mu gukora ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yagutegetse mu idini ntabwo hari ibyo kuvuga ati gusa ngo ni ukumenya umuntu anyiza agaturama akavuga ati ngiye icy'ingenzi ni uko namenya Imana iyo ngiyo ntabwo ari imyemerere nyayo ni ukumenya ukavugisha ururimi rwawe ugashyira no mu bikorwa twagarukiye kuri agira iti warab kuri iki gika kigira giti warabbu huwa almabudu umuremyi Allah niwe ugaragirwa tubona amagambo Sheikh Abdurrahman ibn Muhammad ibn Qasim rahimahullah yagiye avuga asobanura kuri iki gika tubonagiye amigira iti والدليل قوله تعالى يا ايها الذين امنوا اعبدوا ربكم كجزا كل ايه زيرانجيه تبونا نيو twagarukiye kuri aya uyu munsi turatangira turebe uburyo sheikh yagiye asobanura aya akantu kukandi kuko ubushize twasomye aya gusa dusoma aya turayisobanura uyu munsi turareba icyo sheikh rahimahullah yasobanuye kuri iyo aya sheikh aravuga ati ngo nagiye amigaragaza yuko arabu igaragaza yuko allah we muremye ariwe ukiye kugaragirwa ni dalili giriti ya ayuha alladhina ya ayuha nasu ubudu rabbakum yemwe bani mugaragire umuremyi wanyu aya ijitegeka twabonye ko iyi aya ari nayo yaje itegeka ya mbere niyo yaje ihamagara abantu bose muri rusange ntawuvuyemo
ihamagara abantu bose yemwe bantu ubudu rabbakum niyo aya mbere muri Qur'ani ihamagara abantu bose muri rusange yemwe bantu mugaragire umuremyi wanyu Sheikh aravuga ati hanga kuri iki gika cy'i aya Sheikh aravuga ati hadha khitabun li jami'i al-khalqi wa huwa awwalu amrin yamurru bika fil mushaf al-karim Sheikh aravuga ati uyu muhamagaro niyi mvugwaho Allah subhanahu wa ta'ala yuhamagara abantu numuhamagaro w'ibiremwa byose Allah subhanahu wa ta'ala yahamagaye akaba inyo tegeko rya mbere riguca cyangwa se itegeko rya mbere ubanza kubona riba ubanza kubona muri mushafu mu gitabo cya Qur'an ntagatifu uhere kuri suratul fatiha niyo tegeko rya mbere ubona muri suratul bakara niyo tegeko rya mbere ubanza kubona rikunyuraho kama anna awwala fi'lin yamurru bika nkuko igikorwa cya mbere kigucaho muri Qur'ani ubanza kubona bwa mbere uhere kuri suratul fatiha ni mvugo y'Imana igira iti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni wewe gusa tugaragira mana kandi ni wewe gusa twiyambaza ni wewe gusa dusaba inkunga imvugo ya mbere ubanza kubona iguhamagara umuhamagaro wa mbere ubanza guhamagarwa yemwe bantu mugaragira Imana yanyu n'igikorwa cya mbere ubanza kubona kiguhamagara muri Qur'ani ni aya igira iti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mana ni wewe gusa tugaragira kandi ni wewe gusa twiyambaza dusaba inkunga ni ukuvuga rero ahangu urabona ko hari iki hari imvugo mugaragira Imana hakaba n'ibikorwa ibyo ni byo bintu bya mbere ubanza kubona muri mushafu Sheikh ravuga ati wa taqdimu al-ma'mul huna yufidu al-hasra ay la na'budu siwaka ngono Sheikh ravuga ati ngono kubanza uwakoreye igikorwa ari we Allah subhanahu wa ta'ala mbega ukorerwa ibada no kubanza ukorerwa ibada hano ibyo bisobanuye al-hasra bisobanuye kugota ibada zose urazifata zose uko zakabaye zigomba gukorerwa Allah subhanahu wa ta'ala bisobanuye la na'budu siwaka mana nta wundi dusenga utari wowe iyo ni kaida mu rurimi rw'icyarabu bakubwira ati idha kudima ma hakuhu ta'khiru afada al-hasra mu rurimi rw'icyarabu barakubwira ati iyo habanjwe iyo haje mbere iyo mu rurimi rw'icyarabu habanjwe cya kintu cyangwa se habanjwe ikintu babanjije ikintu cyakagombye kuza nyuma bakakibanza mbere icyo gihe afada al-hasra kiba gisobanuye ko icyo kintu cyabanje mbere gikubiyemo ibindi byose uko byakabaye bigomba gukora iki byose bigomba kuza bikajya hehe bikinjira muri icyo kintu babanje mbere cyakagombye kuza nyuma Sheikh akomeza aravuga ati kama anna awwala shay'in da'at ilayhi ar-rusulu min awwalihim ila akhirihim ani ya'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu ngo nkuko ikintu cya mbere intumwa zose guhera ku ya mbere Nuh alayhi salam no kugira ku ya nyuma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ikintu cya mbere babanza guhamagarira ari ani ya'budu Allah mugaragira imana zabanza guhamagara abantu mugaragira imana yanyu ma lakum min ilahin ghayruhu nta yindi imana mufite itariyo nta yindi imana mufite mwagaragi itariyo iyo ni la ilaha illa Allah nugomye ko nta yindi imana ukiye gusenga byukuri usibye imana imwe rukumbi Sheikh aravuga ati nkuko icyo ari kintu cyambere intumwa zabanza guhamagarira ari ugaragira imana yonyine imwe rukumbi wa ma'na abudu rabbakum n'igisobanuro cyo kuvuga ngo mugaragira imana yanyu umuremyi wanyu wa ma'na qawli ar-rusuli an ya'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu n'igisobanuro cy'imvugo y'intumwa zazaga ziyamagaje babwira ati ngo mugaragire imana yanyu mugaragire imana yanyu nta yindi imana mufite usibye yo gusa wa ma'na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in n'igisobanuro ndetse n'igisobanuro cyo kuvuga ati ngo iyyaka na'budu yewe mana niwe gusa tugaragira kandi niwe gusa twiyambaza huwa ma fassarahu ibn Abbas biqawlihi ibyo byose tumaze kubona ani ya'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu u'budu rabbakum u'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in izo zose ngo nibyo shekhe ngo huwa ma fassarahu ibn Abbas biqawlihi kullu mawdi'in fil qur'an i'budu Allah fa ma'nahu wahidu Allah ibn Abbas rakubwira shekhe rakubwira ati ibyo bisobanuro byose byogaragira Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'ani nibyo umusangira ngendo y'inwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam umusemuzi wa Qur'ani
ibn Abbas Abdullah mwene Abbas yaravuze ati ahantu hose muri Qur'ani hari ubudullah mugaragira imana yanyu famanahu biba bisobanuye wahidullah muharire Allah subhanahu wa ta'ala umwe mugaragire gusa wenyine nta kindi mubanyikanyije nawe وقال ابن عباس رنجي رفقتي عبادة الله كغرجر الله سبحانه وتعالى توحيد الله بسبان يقهرر الله سبحانه وتعالى ومغي اتباو سو كغرجر الله سبحانه وتعالى كونا باندي كنيا بغرجر مانا بارنزو كباندي كنيا نيمان نبين دبجيرو مانا جبين يوما اتباو سو كغرجر الله سبحانه وتعالى اتباو سو أهوغر كغرجر الله سبحانه وتعالى ukayiharira umwe wenyine gusa nta kintu wabanyikanyije nawe aho niho havukira ikibazo yani sheikh aravuga ati bisobanuye ubuduhu wahdahu duna kulli man siwahu mugaragire Allah subhanahu wa ta'ala wewe wenyine gusa nta wundi wabanyikanyije nawe sheikh aravuga ati wa hadha yufiduka iwa mashani tawhid nibi ngibi birakugaragariza agaciro n'urwego rwo guharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe ila kugaragariza agaciro k'isomo rya tawhidi no guharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe ukamugaragira wenyine gusa nta kintu wanyikanyije nawe Sheikh aravuga ati wa annahu awjabul wajibat kandi ila kugaragaza yuko tawhidi ni itegeko ni cyangombwa gihagarare ibindi byangombwa byose mu idini n'ukuvuga amategeko y'itegeko mu idini yose hava kagira yose ahagarariwe ahatswe natawhid no guharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe iyo umuntu atereje Allah subhanahu wa ta'ala bikorwa ngo agaragire Allah subhanahu wa ta'ala niyo yakora amandi mategeko yose yo mu idini yose bari mfabusa mu gihe adaharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe mu gihe atereza Allah ibikorwa bye bya ibada ibikorwa bye byose akora byose abari mfabusa ntacyo bimaze niyo mpamvu Allah avuga ati abandi bamubangikanyije bagahakana Allah subhanahu wa ta'ala kumusimiruka Allah avuga ati وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا الله رافغاتي تزافات بكورغو بيوسي باكوزي بيوسي باباندي بانجيكانيج امانا باغاسينغ امانا نيبيندي بيجيرغو امانا هانيو باكانجيكانيج امانا وكاجا موشيركينا باكاجا كوبانجيكانيا باكاجا موفومو باكاجا موري بيو بيوسي ايبيو نغيبيو الله رافغاتي وقدمنا الى ما عملوا من عمل تزافات بكورغو بيوسي باكوزي بيوسي بيوسي باكوزي fajalnahu habaan manthuran tubigire tubigire umukungu gukora iki utumuka byose bizaba imfabusa kubera iki kubera ko bagaragiye babangikanyije Allah subhanahu wa ta'ala n'ibindi bigirwa mana y'ibinyoma n'ukuvuga rero itegeko rya mbere ni cyangombwa cya mbere mu idini gihagarara ibindi byose n'uguharira Allah subhanahu wa ta'ala ubumwe ukirinda ibangikanya ryose aho riva rikagira ntago harira Allah subhanahu wa ta'ala umwe niyo wakora byukora byose umuntu yaza gukora hijja yajya gukora umra yakora byose yatanga amaturo agatanga isadaka agatanga zaka agasari gatanu ku munsi ibyo byose ni mfabusa mu gihe umuntu adaharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe mu gihe umuntu atemubafumo mu gihe umuntu akijya kuraguza mu gihe umuntu akijya kuraguza mu gihe akijya gukora ibintu byibangikanya byose aho bivayo kagira byose byakora byose ni mfabusa paka abanje kwemera akagaragira Allah subhanahu wa ta'ala wenyine gusa nta kindi mubanyikaje nacyo iki igikorwa cyo kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala nicyo gikorwa Allah tajya yihanganira kubabarira kuri wa wundi wagipfiriyemo Allah ntabwo ajya cyihanganira ntabwo ajya kibabarira nkuko Allah bivuga muri Qur'an muri suratul nisa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ngo mu byukuri Allah subhanahu wa ta'ala ntababarira icyaha cy'umubangikanya ntababarira icyaha cyo kubangikanywa nawe ni ukuvuga rero Allah subhanahu wa ta'ala icyaha tababara kuri wundi wagipfiriyemo bisobanuke neza ni kuri wa wundi wapfiriye mu bangikanya naho wa wundi wakoze ibangikanya akicuza ku mana akagarukira Allah subhanahu wa ta'ala akareka ubushirikina rimo akareka ibangikanya akagarukira Allah subhanahu wa ta'ala wongu Allah yakiri kwicuza ke nkuko Allah yivuga muri Qur'ani muri suratu Zumar qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim Allah ravugati vugutiwe Muhammad uhamagari yemwe bagaragu banje bamaze kurengira yemwe bagaragu banje bamaze kurengira mugakora ibyaha byose binyeri zose
La taknatu min rahmatillah. Muramenye nimukibe mu mwezi mana. Nimukibe mu mwezi mana. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Mu byukuri Allah yakira. Mu byukuri Allah ahanagura ibyaha byose. Mu byukuri Allah ababara ibyaha byose uko byakabaye. Na shiriki nibanje kanyaryinjira hanga mu byo Allah ababarira mu gimuri yabyicujije. Allah aravuga ati innahu huwal ghafurur rahim. Mu byukuri Allah subhanahu wa ta'ala niwe uhanagura ibyaha. Niwe uhanagura ibyaha mu buryo buhebuje. Niwe uhanagura ibyaha byabagaragu cyane. Arrahim nyirimuhe kubiremwa byose. Nukuvuga rero ibangikanya guharira Allah subhanahu wa ta'ala ubumwe ni itegeko, ni icyangombwa gihatse ibindi byose, ni itegeko rihagarara andi mategeko yose. Nibangikanya naryo ni icyaha kiza kusonga kiruta ibyaha byose Imana tubujije. Kuvuga rero umuntu ibyo yakora byose adahariye Allah subhanahu wa ta'ala ubumwe, ugusenga kwe na ibada ze ntacyo ziba zimaze, zose aba ari mfabusa. Naho iyo yicuje kwa Allah subhanahu wa ta'ala akagarukira Allah subhanahu wa ta'ala, uwo nguwo Allah yakira ukwicuza kwe, yakira ukwicuza kwe akanamubara n'ibyaha byose yaba yarakoze kabinubwe barakoze ibangikanye. Dore ko ibangikanye byo cyaha ndenga kamere kirenze ibindi byose kiza ku isonga. Icyo gihe Allah yakira ukwicuza kwe akamubabarira. Igisabwa rero ku bantu ni igihe umuntu yakosheje kuba yakora iki, yagarukira Allah subhanahu wa ta'ala akagarukira Allah ukugaruka nyako. Sheikh ravuga ati wa annahu awjabul wajibat, nuko umuntu agomba kumenya ibindi bigaragaza yuko uguharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe ni icyangombwa gihatse ibindi byose. Wa annahu awwalu fardin 'ala al mukallaf 'ilman wa 'amala, gukandi umuntu akamya yuko guharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe niryo tegeko rya mbere urebwa n'amategeko ategetswe gukora bwa mbere. 'Ilman ategetswe kumenya, wa 'amalan no gushyira mu bikorwa. Wa huwa madlulu shahadati an la ilaha illa Allah, ngo kandi iyo tauhid guharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe ni iyo tauhid igaragazwa, nicyo kigaragaza iyo tauhid, niyo igaragaza ubuhamya, niyo igaragaza ubuhamya bwo guhamya yuko nta yindi imana ikwiye gusengwa byo kusiba imana imwe rukumbi. Allati awjabul wajibati al-ilmu bimuqtadaha, icyo ni cyangwa cyambere la ilaha illa Allah ngo ni itegeko rya mbere, ni cyangwa cyambere kiruta ibindi byangombwa byose. Al-ilmu bimanaha, kumuntu yamenye igisobanuro cya la ilaha illa Allah akamenya icyo bisobanuye. Wal-amalu bima dallat alayhi, agashyira mu bikorwa ibyagaragajwe n'iyo la ilaha illa Allah. Ntabwo ari ukumenya gusa ngo la ilaha illa Allah umenye ko nta yindi mana ikwiye gusengwa byukusi imana imwe rukumbi hanyuma wize ukiyicarira, ahubwo no gushyira mu bikorwa. Ni ukumenya igisobanuro cyayo, icyo ni icya mbere, ugashyira mu bikorwa ibyagaragajwe n'iyo la ilaha illa Allah. Ibyo la ilaha illa Allah igutegeka min ifradillahi bil ibada, uhereye hehe? Uhereye mu guharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe muri ibada. Icyo ni icya mbere turakomeza kukigarukaho cyane. Wal bara'ati min ashirki wa ahlihi, anitaruye n'ibangikanya n'abangikanya, umuntu akishyira kure y'ibangikanya n'abangikanya. Sheikh ravuga ati wa sudurul ibadati min ghairi tawhidin la yusamma ibadatan, ngo kandi ngo n'igikorwa n'igikorwa cyose cya ibada kibaho kigaturuka ku muntu min ghairi tawhidin, kitarimo guharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe muri icyo gikorwa. La yusamma ibadatan, icyo gikorwa ntabwo cyitwa ibada. Wa laysa bi ibadatin, n'icyo gikorwa nticyitwa ibada, ndetse n'ubwo icyo gikorwa bari ibada. Wa idha sadarat mimman ashraka fiha ma'a Allahi ghayrahu fahiya bimanzilati aljasadi alladhi la ruha fihi, ngo ndetse niyo icyo gikorwa gikozwe cyangwa se giturutse kuri wa wundi, gikozwe na wa wundi wabangikanyije Imana muri icyo gikorwa, akabangikanya Imana ikindi kigirwa Imana, icyo gikorwa kiba kiri ku rwego rw'umubiri, kiba kimeze nk'umubiri, nk'ikibiribiri, nk'umubiri w'umuntu udafite iki, udafite roho. Iyo umubiri w'umuntu udafite roho ntacyo uwo mubiri w'umaze, umuntu aba yamaze gupfa. Nikuvuga rero ibada yose umuntu akoze akayikora akabangikanya Imana muri iyo ibada, iyo ibada imeze nk'ikibiribiri cy'umuntu, imeze nk'umubiri w'umuntu, nk'umubiri w'umuntu utarimo roho. Sheikh aravuga ati wa idha abada Allah taratan wa ashraka ma'ahu taratan falaysa bi'abidin lillahi 'ala al-haqiqa, ukandi niyo umuntu agaragiye Allah subhanahu wa ta'ala akagaragira Imana rimwe hanyuma akongera akabangikanya Imana ubundi, uwo nguwo ntago ari umuntu ugaragira Imana mu byukuri. Uwo nguwo ntago ari umuntu ugaragira Allah subhanahu wa ta'ala, ntago abasenga Imana nyako, ntago abasenga Imana mu byukuri.
umuntu ugaragira Allah subhanahu wa ta'ala uyu musa ari musigiti ejo agiye mu bapfumu ejo agiye kuraguza uwo nguwo ngo ntagarugaragira Allah subhanahu wa ta'ala nyakuri uwo nguwo ntagari kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala ugaragira Allah subhanahu wa ta'ala akajya mu bapfumu agasenga imana agasenga ibindi byirwa imana agakora ibangikanya uwo nguwo ugaragira Allah hanyuma akajya gukora ibangikanya uwo nguwo ntagarugaragira Allah subhanahu wa ta'ala kama samma Allahu al-mushrikina mushrikina wa hum ya'buduna Allah wa yukhlisuna lahu al-ibadata fi ash-shadaid nkuko Allah yisaba bangikanya ababangikanya Allah yisaba bangikanya ababangikanya hamwe nuko bagaragira Allah subhanahu wa ta'ala banereza Allah ibada mu bibazo giye bagiraga mu bibazo muhengeri wakomeye babona ko bagiye kurama Allah aravuga ati da'u Allah mukhlisina lahu ad-din bahamagimana bagasabimana bagasabimana bagasenga imana bayereza ibada yayo nukuvuga Allah nkuko yisabangikanya kabita babangikanya hamwe nuko bagaragira imana bagaragiraga imana bakayereza ibada bakayereza ibikorwa byabo byose mu bibazo wa inda rukubil bihari igihe bagabagiye mu mato yabo buriye mu nkuge zabo watalatu mal amwaj igihe bagabagiye mu mato yabo watalatu mil amwaji bakawa n'imihengeri yakome yabaye myinshi cyane yahrubuna wayafzauna wayaljauna ilayhi ta'ala wahdahu bihutiraga bagahungira ku mana bagahungira ku mana yonyine gusa gasenga imana yonyine gusa ine rukumbi bakemera imana wayarifuna anna tilka alihata laysat shay'an fil haqiqa aho ngaho niho bemeraga bakamenya yuko ibyo bibigwamo na byose babangikanye imana byose ntacyo biricyo mukuri byose bimera ko byose ntacyo biricyo nta nico bimaze bagahungira ku bana kujya imana bakizaho hano wa annaha kandi babaga bazi yuko neza la tanfa'uhum 'inda al-kurubi yuko ibyo bigirwa imana bafite bikoreye iby'amabuye bikozwe mu mabuye bikoze mutende byose bafite ntacyo byamarira mu gihe cy'amakuba wa ma'a dhalika kullihi sammahum Allahu mushrikin hamwe nibyo byose Allah bise ko abantu bakora iki babangikanya imana kubera iki basenga imana bakabangikanya Allah n'ikindi kigirwa n'ibindi byirwa imana Sheikh ravuga ati bal nafa anhum tilka al-ibadata bil kulliyati fi ghayri mawdi'in min kitabihi ngo ahubwo Allah subhanahu wa ta'ala yabahakaniye ukugaragira yabahakaniye iyo ibada bakora bil kulliya burundu Allah bahakaniye ibada burundu fi ghayri mawdi'in min kitabihi aha nuhesha atandukanye muri Qur'an Allah hakanye uko ibyo bakora yihakanye iyo Allah yihakanye iyo ibada aha abahakanye iyo ibada bil kulliya burundu avuga yuko batamugaragira abo ngo bagaragira Allah subhanahu wa ta'ala Sheikh ravuga ati walam yarid fil ibadati illa ifraduhu ta'ala bi jami'i anwa'iha ngo kandi nta kindi kigize kiza nta rindi tegeko ryiza mu kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala uretse guharira Allah subhanahu wa ta'ala umwe bi jami'i anwa'iha mumoko yose ya ibada havakagira Allah subhanahu wa ta'ala dutegeswe kumugaragira wenyine gusa ntawe tugaragije ntawe wundi tububanyikanije nawe faman ata'ahu fi jami'i ma amara bihi minha faqad wahadahu shekara vuga ati wa wundi uzumvira Allah subhanahu wa ta'ala mu mategeko yose Allah mutegetse kumugaragira Allah subhanahu wa ta'ala muri zo ibada wungu azabaya hari ya Allah subhanahu wa ta'ala umwe azabaya natsinze n'Imana nyakuri wa illa fala bitaruko nguko ntabwo azabaya garagiye Allah subhanahu wa ta'ala kuri ko mugaragira wa unzaba kuri bandi ugaragira Allah akajya kubagikanya Allah n'ibindi byirwa mana akajya mu fuka akajya no bindi byose wungu ntaga ari ugaragira Allah subhanahu wa ta'ala sheikh aravuga ati wa kaunuhu ta'ala rabbana yufidu wa yaktadi an na'budahu wahdahu ukani no kuba Allah subhanahu wa ta'ala ari umuremyi wacu ari waturemye ibyo ngibyo ngo yufidu biduha gusobanukirwa wa yaktadi binasaba yuko an na'budahu wahdahu yuko tumugaragira wenyine gusa ntumubanikagisha we kuva Allah twemera ko Allah ari umuremyi wacu ibyo bitumenyesha biduha gusobanukirwa bitwungura yuko ari ngombwa kumugaragira wenyine gusa ntakintu tumubanikagisha nawe wa alla naj'ala والا نجعل له شريكا في ربوبيته كان ديونج ديو بيدوتجيكا كوتامبانجيكانيا كوبا توتاشيراهو الله ايكيني كيغوا مانا تومبانجيكانيا ناوي في ربوبيته مكوريماكوي ولا في اولوهيته وعبادته ديس ديونج ديو بينادوسوانوريرا
bidutegeka no kuba tutagara tutabandikanya Allah subhanahu wa ta'ala mu gusengwa kwe wa ibadati no mu bikorwa byose bya ibada no kumugaragira Allah subhanahu wa ta'ala nukubwa rero kuba twemera ko Imana ari umuremyi wacu ari waturemye ntago bihagije ahubwo biduha bitwungura binadutegeka ko tugomba kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala nitumubangikanye ni wariwe wese mu kurema no mu guhanga ibirenge insi n'ibirenga byose ndetse no mu kumugaragira muri ibada ye tugomba guharira subhanahu wa ta'ala we igikorwa cya ibada wenyine gusa nawe tumubangikanyije nawe tugarukiye ahangaha ubutaha insha Allah tuzakomeza igikaki gikurikira tugira tureba ibyo Allah subhanahu wa ta'ala uryo sheikh yagiye tugaragariza iyi misingi ya al-usulu thalatha nuje tugaragariza masaili zirimo nibyigwa birimo buhoro buhoro insha Allah tugira tusobanukirwa imana tumenya n'uburyo twagaragira Allah subhanahu wa ta'ala subhanak allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.